twitondaho cyo twita ni major blessings. Ndumva nzakitakira nzakivuga undi musukurikiraho. Icyo bita iyo ugiye kwakira umugisha uremereye. Nabonye nasomye cyane y'ubwoba. Ndumva ngo hari igihe wumva ibintu byose ari we wumva ntacyo babwara n'umuntu. Kumva ikikurimo batariko ibyo ntabwo ari byo urabona ukuntu ngana no ariko wabireka ukumva wabikora nubwo yakurwanya kumva muri ruraka rimwe na rimwe ikikubwira ko ari ibyawe uhora wunguka ubumenyi kugira ngo ubashe gukonvenka ababisha bawe ugomba kureka ngo ni umwaka n'uwawe ni umugisha wawe ariko hari ibintu ugomba kureka atari umunsi umwe ahubwo umwaka wose abantu bazaba successful nanjye n'uwanjye buriya nanjye n'uwanjye uyu mwaka rero mbigarukemo bongere babyumve yego ntabwo uzakubera mwiza kubera amahirwe izakubera mwiza kubera amahitamo yawe nakwiyemeza. Bibiliya yaravuze ngo mujye mugenda nk'abagira ubwenge igihe cyose. Yavuze ngo ntimukagende nk'abatavuga ngo nzasengesha umwuka ariko nsengeshe n'ubwenge. Yego. Hari abantu basenga gusa ati Imana iraje ibikore akakubeshya ngo birabe ngo Imana yibuka ushaka. Nabaje birabe ko ushaka kubera iki? Ni Yesu Kristo wayivuze ari Getsemane aje kudupfira abonye inkoni abonye induru avuga ati Imana iki gikombe kindenga ahindukiye ati oya nibutse cyanzanye none waje gusonzera mwisi waje kwambara ubusa mwisi. So aharo twihuse ikintu cya mbere nge umuntu uzabasha kuba muri uno mwaka kandi akagera ku cyo yifuza hari ikintu cya mbere agomba kureka ni iki? Ntuzatakaza igihe cyawe ku bintu bidafite umumaro, ku bantu badafite umumaro, ku bantu b'indangare. Reka mbyite mu rurimi rwumvikana, ntuzagurisha igihe cyawe. Abantu bose ntabwo ari abahesha umugisha kandi nta n'umuntu utanga umugisha. Umugisha utangwa n'Imana gusa. Ariko tugira abahesha biki? Umugisha. Urakoze cyane. Byo kumbwira ngo ndaguhaye ngo Imana iguhe umugisha wapi? Ibyo nibigambo bivugira. Abaguye Imana iguhe umugisha bose babahereje ariko ntabwo byakora. Ntabwo ari abahesha. Ntabwo basaba umuntu ko kantu tukavugeho. Umuntu ugasanga abantu bamwe Imana iguhe umugisha ni benshi. Ariko wakwisuzuma ugasanga umugisha wakiriye no ubwo tuvuga ngo tuwusangire murasangire iki? Nabyo urabyumva abahesha b'umugisha ubundi bwa mbere ubundi Imana nitanga umugisha. Niyo utanga. Ntugire ibindi uvuga. Nta bindi. Imana nitanga iki? Umugisha. Ariko hari abahesha umugisha. Uwa mbere ni umubyeyi wakubyaye. Wa kabiri ni umushumba ufite ubushobozi apana kwita ngo ndi profete. Wapi? Apana ngo ngiye ngo nuzuye amavuta. Wapi? Ntabwo yabisigiwe. Ko si umutambyi kandi si bose. Wa uri nawe utawufite araguha wadafite we. Ngahara narubusa. Pantaro yamucikiye. Rweto rwahengamye. Mu nzu bamwirukanye. Araguhesha wowe. Nawe arawukeneye. None umuntu yaguha ibyo akeneye. Oya. Gatatu. Mubwiye umubyeyi bwa mbere mushumba mu itorero wabisigiye uyoboye. Yego. Ubuyobozi bw'igihugu. Ubumwe bw'abera ministries amavuta kandagira amateka ubuzima bugahinduka mwiyerekwa ry'umushumba Reverend Hambabazi Jean Baptiste ubwo yasengaga Imana yamuhishuriye abantu benshi batsikamiwe n'amateka mabi. Imana yamubwira ngo genda ubasuke amavuta ubuzima buhinduke nabo bahindura ubw'abandi. Ubumwe bw'abera ministries ntabwo ari idini nta nubwo ari n'itorero ni umuryango wakira buri muntu wese akabohoka. Buri muntu wese mu itorero abuhejejwe muri byo. Ubumwe bw'abera ministries amavuta akangira amateka ubuzima bugahinduka. Suje nkwifurije kugira ibihe byiza aho uherereye hose ukurikirana ubumwe bw'abera ministries amavuta akandagira amateka ubuzima bugahinduka warangiza ugahindura ubw'abandi. Turabashimiye rero tunakomeza ko bifuriza intangiriro nziza z'umwaka wa 2026. Imana yabanye natwe
dusoza umwaka amahoro kandi n'undi tutangiye amahoro, ariko nanone gusenga ntibihagarara. Gusenga ni ubuzima, gusenga ni imibereho. Ijambo ryaravuze ngo nk'uko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, waba ugomba no gutungwa n'ijambo ry'Imana, ukabyibuha muri roho, ukumva uruzuye. Amazina yanjye ni Jerry, ndakwifuriza ibihe byiza, intangiriro z'umwaka nziza kuri mwese, abadukurikiye bari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, abantu babana natwe muri gahunda zose zitandukanye zo ku bumwe bw'abera ministries. Harimo Seeds of Joy, haracyarimo gahunda zitandukanye nyine na bya bikorwa byose tujya dufatanya. Turabashimiye rero kandi tunabifuriza kugira ibihe byiza. Mushumba waramutse neza? Naramutse amahoro, ndashima Imana kandi nawe ndagushimira umukozi w'Imana, mwarakoze kundirimbira ku isabukuru yanjye. Ndumva I'm so proud, numva nejejwe no kuba mujuje imyaka 60. Yego, ni ibintu binejeje umutima wanjye, kandi ndikumva hari bigomba guhinduka uko bikose. Hari umuntu twari turi kuganira, wenda turaza kubivugaho, ariko ngo uzongera ubaganiriza ikintu bita breakthrough. Ni ukuvuga ngo kurenga ikirere. Ubwo kuri za karande byo mu miryango hari limite zitandukanye bitewe n'uburyo butandukanye. Hari murakirahari. Yego, hari okay. Nagiteguye ko urumva mu kwezi kwa mbere gutangira umwaka bahari ibitego myinshi buryo. Yego. Kubera gutangira ukwezi kwa mbere haba hariho ibibazo bibiri. Icya mbere kuba Satani akurega yuko ari Imana itawukoreye agusezereje umwaka washize. Yego. Ariko akibaza ko imyaka 1000 ku Mana ari umunsi umwe. Kandi kibagiza yuko gutinda gusubizwa bingana no kurama. Ngo Satani agucyurira Imana itagukoreye umwaka washize, kakumvisha ko nibindi ntabyo uzabona, ukambukana amaganya. Situation izahora ari yayindi n'ubundi ushaka bizihorera. So rero ndashima Imana n'abantu bayo bose, kandi nawe ndagushimira pe. Rero no ndagushimira, ngira ngo umwaka ugiye kuba wa 3 turi kumwe cya kabiri. Ni 3. Wow. So kandi Yesu aguha umugisha, kandi ndibwira ko nawe hari ibintu maze kunguka. Yego, nkuko nanjye maze kunguka. Buriya hari abantu bajya bwira ko mbabwirage ntibwira, ariko ngenda banza nkumva uburyohe bw'ikintu kandi nkumva nteye intambwe. Buriya ari umuntu ukunda gushyuha, ariko ushaka kugira ngo nzashyuhe byagutwara umwanya. Uranashyushya sinshyuhe buriya. Kubera iki? Ni ibintu tugiye kuzaya tuganiraho. Uyu munsi ndifuza ko twivugira ku bintu bisanzwe. Genda bashimiye bose. Ikindi, wa mwana twahaga amata, nongere mbisubiremo, yasubiranye na mama wari mu muryango, kandi umwana yarakize neza, na mama warakira. Urumva ni ikintu Imana yadukoreye kugira ngo tugire wa mugisha. Ariko birakomeje ibyiza. Narakubwiye ngo ushaka urubyaro ubiba mu bana, iyo ushaka kubona akazi ubiba mu bashomeri, iyo ushaka kubona inzu wishyurira abayibuze, iyo ushaka gutunga nawe utungisha abandi. Yego, no turajyana, turi kugenda. Hari umushumba ukomeye muri Kigali, nafashe envelope namubwira nti mubyeyi nkuzaniye amata. Uko nyine uko kabisa, muzanira amata uko mvuze ku ruhimbi. Ariko amata umve ko kuvuga ngo muzaniye amata, umuntu wo muri Amerika yitampereza inka ya miliyoni $1,000 aragutungisha nyine. Noneho uri hafi kubyara, undi nawe yongera mpereza izindi nka kuko najyanye amata. Ndaje ndamubwira cyakurikiyeho, n'umukozi Imana ntamvuga mu izina, ndamubwira ndubashaka kuziba icyuho, nari neretswe ibintu. Ndagenda afata udufaranga twari kuri konti ntumaraho, nukuri nasigaye ndi 000 kaburiya. Mbere yuko tuganira ikiganiro Jerry, imirima yose siko yera. Imirima yose siko yera pe. Ni nako n'abantu bose atari ko ari abanyamugisha. Ntukabiye ku gasi, ubwo ntukabibe ko muri mutera. Ibyo turagira ngo abantu bataza kubyumva. Imirima yose siko igira gute yera, kuko uzasanga bafite nk'imirima yegeranye, hamwe batereye rimwe, batera imbuto zimwe, ariko ahandi biranze, kuko isi yaho ntabwo ari nzima. Rero mu bantu rero hari umuntu uha, ahubwo n'ibyari usiganya bikagenda, kuko nawe ubwe ntabwo afite ikirere cyo gutanga. Icyo twitwa mu giswahili mukono kunju.
mukono kunje hari umuntu ukagira ngo satani neza araje ahanagura na MoMo yawe ahanaguye na konti ahubwo ugiye kwinjira mu makredi burya no kuyagira aho ugiye urabiba kwande mu bihe birere ubu ugomba kubimenya uwo muntu ugiye kubibiraho ninde Irinde kangahe yagiye urayi kangahe se ameze gute ari mu ruhe rwego se ubundi amavuta muri ameze gute no abandi genda ubahe ubafashe ariko icyo wita imbuto ubwo ni ukubiba kugira ngo wita igitambo menya ngo ndabibahe kuko kubiba bisaba nyine ngo uza kubiba abantu barabyumva urabiba ubiba kimwe kugira ngo bizikubere igihe runaka ntabwo ari ibanga nge numvaga nifuza nari maze igihe ndwana intambara imyaka ngiye kugira nkaba naratunga miliyoni kuri ku muntu ngo nyifate yanjye ibintu bizabaho gute umunsi wa mbere nayifasheho ni nawo munsi nayijyanyeho ngira amahirwe ko ngira umudamu nyumva narayifashe nyikira muri envelope apana gukora transfer ndamubwira nti mubyeyi nje kubiba urimo urabyumva ndagukora iki hari mu 2023 nubwo nibwo se wafashe ayo mafaranga sinayaburaga ariko ntiyagaza ngo nyabona afite gutyo yego channel yari ifite abantu 3000 uyu munsi dufite bingahe 73 birengaho nahembwaga 3 cyangwa 4 bigasaba ko bagira nk'amezi 4 begeranye yego none uyu munsi buri kwezi ndajya kwitaba kuri banke YouTube yampawe dushoboka umusaruro nari mperutse mu ndege muri 2014 njya muri Israel kwagiye bwa mbere nakoze nabwo ari uko nakoze igikorwa nakoze urugendo rw'amasaha 3 mu kirere mu ndege nyine cyane mu ndege ubundi nkimara kubiba no kujya cyangugo bantumiye bantegeraga indege sinigeze ngira ibyo birere yego kubera ko nabibye hehe mu murimo muzima utafite ishyari kandi utanafite inzara yego nakumvise urabimva ariko buriya hashyari ntatiko yego reka twicare tuganire nk'abantu batwumve neza banyumva neza ibyo ndabikora kuko hari umurima mwiza ugomba urabiba kurinde uwuhe mu buhe buryo yego ibyo n'ibindi ntashatse kuvuga mvuze duke cyane ngo ndekera aho ngaho umugabo umwe aravuga ngo ariko ngo buriya ngo ntabibazi ngo yayakure umugabo ko yaranasuzuguye cyane uroye by the way urumva aho umupasiteri mugenzi wabwira ngo ariko ngo ubundi ngo sinarinzi ko ntabibazi yayabona byase urumva ko hari urwego bambonagamo ariko nashaka nacecekera aho ngaho urimo urabyumva ibirere biraguka birafunguka nawe ndakubona mirimo iragenda numva ntuzuye imbaraga z'Imana ministeri irakomera ikindi cyabayeho hari abantu batari beza kuri YouTube benshi nuza gukenera ko nidukuraho ino kamera ndabikubwiye urabimbwira haguruka abantu bari mu cyiciro cy'abantu 4 harimo n'umugambanyi urega abantu ubeshyera abantu ibintu bitabaho yego yanyikomye nka 4 ambura ikintu nkuraho bashaka no kugambana ngo bavuge ibintu ahubwo abantu bari babakubise inshuro Imana irampanaguye iyo bye mu cyubahiro wakira icyubahiro iyo bye mu gaciro ugira agaciro n'ibintu bifite imbaraga sinzi uyu mwana warabizi turi kumwe hari umuntu waje hano mvijwe riramwe ngo nimugurire gaze kandi yeze ku 50 kumbi nawe ngo yari yahaye umuntu amafaranga 500 umuntu aramubwira ngo Imana imunsi irakorera igitangaza urumva yatanze 500 ngiye muhagaze ya 50 ntabizi kubiba kabwiza naho turi arangije ndaza niba muhabwo buhamya kamubwiza ukuri mukozi w'Imana urona amafaranga kwezi kwa 11 baduhembye ntago yari menshi uzi neza ko nta giceri cy'ifaranga nije mu mufuka wanjye nta iki kimwe yakireba wapi narayabibye yose mu motari mbiki wo duhuye wo ntekereje yose ndayaheza burundu ndavuga ngo Mana kuri YouTube de bintu ngiye gukora hazi icyo mba ntekereje buriya ariko icyakubwira ibintu ndimo mbona n'amaso promesse n'ibindi bifite imbaraga biboneka kubera iki mfite ibyo ndi bukore rero mu bakene uratanga
kubiba urabiba muri ubwo butaka nabibye Yego. bwatumye menyekana kurutaho noneho bituma n'abanzi bari bahagurutse bagira gute bacogora ndasaba kubwira hari abantu Imana y'Aburahamu hari abantu icyakora abantu Bibiliya ntibayizi uko wagenje abandi niko ugenzerezwa bamwe ko ngo duhe ngo twicare gatuti kawe ngo duha gatuti bagaca kuri sirasi ngo uriya mugabo akora gute abandi bakavuga ibintu bashaka ariko basanga jewe hari ibirere nagize gute winjiyemo umwana wanjye akiri impanuka nuko nabibye ku muntu harimo dufasha wa mwana w'Ubugesera urabyibuka ndabyibuka icyo ushaka uragishakisha ireka abantu bibe muze kwereka muri message undi muntu ambwira ati warakoze wambwiye kubiba ndabiba none ndatwite sengera nzanabyare oya uzongera ubibe mu babyaye reba icyo ugurira umuntu atese ati wabyaye gira icyo ukora undi buriya akebo wagezemo ni kugererwamo ariko urabiba kwande ku muntu w'indyarya udakizwa utagifasha abandi ufite ishyari atanyira ngo hariya yakuye koko hase no kugira ngo yibonekeze no mwabyumva neza muhari ko mubibamo so Imana rero guhumugisha karagaciyemo kugira ngo twumve ko burya ibyo dukora byose naho tugera hose Imana ijya iducira inzira ageze ngo iyo si amasomo akomeye aya nyamara amasomo akomeye kubaza ubwenge yego niba ukeneye ko umwana watsinda wivunika muri primaire twishyura ngahe mu Rwanda ntago ari menshi si magana ngahe aryimbi ahenshi ntago birenze iyo ari menshi ntago byarenga 2,000 gufata 20,000 ukishyurira abana 10 bikuvunnye hiki nushaka dutuma cyangwa byihorere igireyo yego wowe igendere nta kibazo utubwire tugusabira umugisha ko wahavuye ikindi tugomba kwitonda abantu bose sabahesha b'umugisha banze nabe kubwira cyane bamaze kubimenya abantu bose ntabwo ari abahesha b'umugisha kandi nta n'umuntu utanga umugisha utangwa n'Imana gusa ariko tugira abahesha biki b'umugisha urakoze cyane byo kumbwira ngo ndagwaye ngo Imana iguhe umugisha wapi ibyo nibigambo bivugira abaguye Imana iguhe umugisha bose babahaje ariko ntabwo byasaba ntabwo ari abahesha ntabwo basaba umuntu ko kantu tukavugeho umuntu ugasanga abantu bamwe Imana iguhe umugisha ni benshi ariko wakwisuzuma ugasanga umugisha wakiriye no ubwo tuvuga ngo tuwusangire murasangire iki nabyo urabyumva abahesha b'umugisha ubundi bwa mbere ubundi Imana nitanga umugisha niyo utanga none ugira ibindi uvuga nta bindi Imana nitanga iki umugisha ariko hari abahesha b'umugisha wa mbere ni umubyeyi wakubyaye wa kabiri ni umushumba ufite ubushobozi apana kwita ngo ndi profete wapi apana uvuga ngo ugiye ngo nuzuye amavuta wapi ntabwo yabisigiwe ko si umutambyi kandi si bose wa uri nawe utawufite araguha wadafite we ngaho ararara ubusa pantaro yamucikiye urukweto rwahengamye mu nzu bamwirukanye araguhesha wowe nawe arawukeneye none umuntu yaguha ibyo akeneye se oya gatatu mubwiye umubyeyi bwa mbere mushumba mu itorero wabisigiye uyoboye yego ubuyobozi bw'igihugu burya yego mwami Yesu none se ubu nta hantu igihugu mu buyobozi bw'igihugu Yesu mwami wanjye bavuga ati tuzacisha umuhanda hano ikibanza kikava ku gaciro k'ibihumbi 100 kikazagurusha miliyoni zingahe 2 cyangwa zirenga none sitambwe cyane cyaho ngaho afite ubwo burenganzira ko yurangaye wisanga no munsi ya grillage noneho ubwo nibyo ndacyakomeza cya gatatu ni umugisha w'Imana yakugeneye gukora uwo nguwo amaboko ye niyawuzana abyimva yo ako nanone hakaza kugira akandi kantu kitwa ngo niki icyo kintu Imana yangeneye gukora niki ikintu cya mbere Imana kikugeneye gukora ukibwirwa niki nuko abantu barwanya kugikora kandi ukumva ntiwakireka
ukumva barakubwira ngo nkayo wize amashuri ngo ariko ukumva muri wo muri rugize gute uri kwaka kuri icyo kintu kandi wabikora ukumva ubaye turaza kubiganiraho numva ndaguhobera reka numva nava hano nkaguhobera urakoze cyane Imana iguhe umugisha turaza kubiganiraho ibimenyetso birindwi ibonaho ukaza kubiganiraho nabyo tuzabiganiraho ikintu witondaho cyo twita ni major blessings ndumva nzagitekereza nzakivuga undi musukurikiraho icyo bita iyo ugiye kwakira umugisha uremereye nabonye nasomye cyane y'ubwoba nuvuga ngo hari igihe wumva ibintu byose ari we wumva ntacyo wabwara n'umuntu kumva ikikurimo batariko ibyo ntabwo ari byo urabona ukuntu ngana no ariko wabireka ukumva wabikora nubwo yakurwanya ukumva muri ruraka rimwe na rimwe ikikubwira ko ari ibyawe uhora wunguka ubumenyi kugira ngo ubashe gukonvenka ababisha bawe yego kandi icyo ukoze kuri ibyo domain successful hanyuma se urakumva ariko successful bigenda bicamo akuvumbe agakora akabona ariko uriya muntu abikurahe yego ariko ugasanga ntiwanabyize yego iyo ubonye abantu barwanya icyo kintu gikore gahambaza nyene nari ngiye kukubaza nti mu gihe wa muriro watse ukanga inama z'abandi ariko ukumva muri wowe kiri kwaka ukagikora wagikora ukumva nibwo ufite amahoro ariko ukaba utarakiberamo successful no kuvuga ngo uri kubikora ukanabikora neza ariko bikaba bitari byatangira kuba byakubyarira kubera ikibazo wati ubikoze bushishe niho wabivuze yego urimo urabyumva none se nkawe tuvuga urugero nkamwe mukora amavideo gutyo urambwira ko muri 2021 cyagiye dukora ibiga bari bakuze ahubwo hari ibintu abantu batazi twavuze mu kiganiro bushize ndakubwira ngo ho kugira ngo abantu bagukunde kora ibituma bagukunda yego kora ibituma bagira gute bagukunda nareba ishusho yawe atari ishusho ni yandi gasanga uvuga ngo image igeri kwagiye ugikora kuva kera hagishobora kutabana n'ukwezi nta kirakubonye ariko uyu munsi hari ibyo wihorera cyane cyangwa ukabitaransfera ahandi mu gihe mbere kubera iki mureke ibyo dukora bituma abantu badukunda wishaka ko bagukunda wibahamagara ahubwo kora ibyo bakunda ikindi cya kabiri cyerekana ko icyo kintu ari icyawe niyo utabaye successful ntucike intege ahubwo dore waraho ukumva ahubwo kugira ngo ukemera ugashoramo n'ayawe ugashoramo imbaraga ukabura umusaruro ukumva ntiwabireka yego nicyo kibigaragaza rero ko umugisha twabonye ko umugisha Imana niyo itanga iki umugisha abandi ni abahesha b'iki ni ababyeyi bakubyaye ni abakozi b'Imana babisigiye apana by'umuntu ibwira ngo kihondara hasi n'abandi bazana ngo genda bizi gatatu ni igihugu kane ni amaboko yawe kuko amaboko yawe ni nayo destination yawe ni nacyo Imana yanakuremeye urakoze cyane yego twagenda ku nsanganyamatsiko y'uyu munsi noneho hari umunsi warashatse kumbaza cyangwa se nvuga ngo mfite nari kubwiye akamuri kugishaka kuyivugaho uyu munsi wa none ndashaka ko kubwira abadukurikiye kumwe bw'abera ministries cyangwa se tubijyaniye n'uku kuntu twaganiriye aha nakwibaza mu ntangiriro z'umwaka turacyari mu ntangiriro abantu barishimye harimo abariye cyane kubw'iminsi mikuru bari kwishimira turasabwa iki mu ntangiriro z'iminsi mikuru z'umwaka mushya reka mbanze giye sinahanuye yego nubwo ariko yaduhaye ubwenge Bibiliya iravuga ngo bamwe bahaye kuba abahanuzi abandi baha amagambo y'ubwenge abandi baha kuba intumwa abandi baha no kugira ababwiriza butumwa so rero hari umusanga ufite impano zose uyu munsi impano ngiye gukoresha ni impano y'ubwenge nubwo nta impano y'ubwenge nuvuga ngo mbere na mbere uyu mwaka ni uwawe amen iyo mvuze ngo ni uwawe ubwo mwese uri mu ntega amatwi uyu mwaka ni uwawe cyane rwose ndetse burundu ariko nureka ibi bintu atari umunsi umwe atari iminsi ibiri cyangwa iminsi uhisemo ukayihitamo uzi impamvu nkubwiye uyu
mwaka kugira ngo kubere mwiza ntabwo ari amahirwe, ahubwo Imana imva neza, ntabwo ari not by chance, ahubwo by determination. ubwo ni amahitamo. Nuvuga ngo ni amahitamo no kwiyemeza. Nuvuga ngo uyu mwaka ntabwo uzakuberaho kubera mwiza, kubera amahirwe, no, ni amahitamo yawe. Muranyumva? Hari ukuntu abantu bareka ibintu cyangwa ati reka mbireke tomorrow ariko ejo sinzabe. No, ni ibintu ugomba kureka. Nuvuga ngo ni umwaka n'uwawe, ni uw'umugisha wawe, ariko hari ibintu ugomba kureka atari umunsi umwe, ahubwo umwaka wose. Abantu bazaba successful, nanjye n'uwanjye buriya. Nanjye n'uwanjye. Uyu mwaka rero mbigarukemo bongere babyumve. Yego. Ntabwo uzakubera mwiza kubera amahirwe. Izakubera mwiza kubera amahitamo yawe. Nakwiyemeza. Bibiliya yaravuze ngo mujye mugenda nk'abagira ubwenge. Igihe cyose. Yavuze ngo ntimukagende nk'abatavuga ngo nzasengesha umwuka ariko nsengeshe n'ubwenge. Yego. Hari abantu basenga gusa ati Imana iraje ibikore akakubeshya ngo birabe ngo Imana yibuke ushaka. Nabaje birabe ko ushaka kubera iki? Ni Yesu Kristo wayivuze ari Getsemane, aje kudupfira, abonye inkoni, abonye induru, ati Imana iki gikombe kindenga. Ahindukiye ati oya, nibutse icyanzanye. Waje gusonzera mu isi, waje kwambara ubusa mu isi. Aha rero twihuse ikintu cya mbere, umuntu uzabasha kuba muri uno mwaka kandi akagera ku cyo yifuza, hari ikintu cya mbere agomba kureka. Ni iki? Ntuzatakaze igihe cyawe ku bintu bidafite umumaro, ku bantu badafite umumaro, ku bantu b'indangare. Reka mbyite mu rurimi rwumvikana, ntuzagurisha igihe cyawe, kuko umuhanga n'umunyabwenge acunga igihe cye akakibyaza umusaruro. Yego. Tuvuga ngo umuntu akumpamagara ngo irukanka, undi abo ngwino cishwa hano, cyo bita kugurisha igihe cyawe. Yes. Ubu ni bamaze kuva aho utuye akaguguta ubwiza ukuri, nanjye turahuye. Nuvuga ngo iki gihe uramutse uje ntabwo ntiba wihanganye nkigira mu byanjye, nguri igihe cyawe kigize gute, urakingurishije kandi uragitaba. Tubyita ngo nukugurisha igihe cyawe. Yego. Kandi ntanagupaying. Yego. Ntibakwishyura. Kunze gutsinda ni abantu bazi kubyaza igihe cyabo umusaruro. Sinzi kunyumva. Ugasanga umuntu amufitanye gahunda isaha runaka, saa 8 se saa 9 saa 3, wahagera ati ko ntakubona, ati ba wihanganye gato, hari utuntu narindimo nakererewe. Yabanje akemura ibye, washaka ko hagerera ku gihe. Reka twibaza amagambo abiri. Ubundi umunsi ugira amasaha 28, ayo gukora ni 8, twese turabizi. Yego. Andi no kuruhuka cyangwa se abandi baba baryamye. Nawe muri gukorana ntuza kuza kubabona. None mu 8 bakwiciye mane, ntukigurishije. Umuntu rero icya kabiri twihuta, aho kwinuba no kwijujuta, jya uhita ukora uwo mwanya. Kwinuba, kwijujuta, ariko urabona ngo reka ngire, kuko buriya rimwe na rimwe hari abantu uzasanga mu bintu byabo batinda gukora, bakibaza ngo ariko barambona bate, bareba gute, reka mbisubike n'ejo n'umunsi. No, aho kwiganyira no kwinubira, gushyira mu bikorwa, kuko abatsinda buri gihe ni abakora, ntabwo ari abavuga. Yego. Ni abakora, si abavuga. Mukora ukuntu wigira gutya, ntabwo ibintu byahindurwa no kubanya. Yesu yaravuze ngo ndetse reka tujye n'umuntu uze mu migani, haravuga ngo wamunyabutewe ngo asanga ikimonyo urebe, kiba kiri mu kazi. Igihunika byo kurya kizarya mu gihe cy'imvura, kandi ni ikimonyo, nta bindi binyuze gukora. Ahandi akatubwira ngo mureke kwiganyira. Hari abantu rero biganyira ntibakore, ariko burya gukora no gufata icyemezo bizana impinduka kuruta kwiganyira. Yego. Please shyira mu bikorwa, kuko ibikorwa bizavuga. Kandi kora ibyo ushoboye. Sinzi kakaje muri kumvise buriya, ariko ngo wazabikora n'ejo. Yaravuze ngo umuntu ureba hanze ntabiba. Uzareba umunyamwanda buri gihe aravuga tubanza ati ndabona igicu gisa nabi, ntabwo ndi bumese, reka ndebe ko izuba rizava, cyangwa se sindi bwoke, reka ndebe
ariko umunyamwete aramesa yawe akabishyira mu ibase. Yego. Nguko uko abantu bakora rero. Icya gatatu kizatuma buri muntu no mwaka ushobora kuwuhagararamo neza bikaba nk'uko ubishaka. Uranyumva neza? Ndakukurikiye. Babarira baguhemukiye ariko ntukibagirwe. Koso kubika inzika mushomba. Ntagara kubika inzika. Please. Babarira abaguhemukiye ariko ntiwibagirwe igikorwa cyabo, kuko icyatumye abikora ntiyagarutse ngo akwihaneho. Ashobora kuba ari proud y'icyo yakoze, ariko ntiwibagirwe igikorwa. Ari inzika urabyumvise. Ndabyumvise. Ariko niyo nibutse igikorwa itumva bimeze. Kubabarira nuko ntubabarira kubera ko ari ukubwabo, babarira kubera ko ari kubwawe kugira ngo uruhuke. We kumugendana ku mutima wiruhuke, ariko ntugire gute, ntuyibagirwe, kuko amabuye yaguteye ntiyashize mu mufuka, aracyayafite. N'imyambi yakurashe ntuzi yasigaranye uko ingana. kandi yakurashe kubera ko wamwiyegereje. Babarira ariko ntugire gute, ntuyibagirwe igikorwa kivuga uti impamvu yandashe ni njye wamukinguriye. Impamvu yandashe ni njye namuhaye harasa. Impamvu yansekuye namweretse ahanjye horoshye. Abariho hasekura. None urahumvise aho kandi. Nakumvise. Icya kane, twirinda. Umuntu ushaka kugira ngo umwaka umuryohere ni ukwirinda abantu babi bakuzengurutse. Ababimvuga nabasa gute, si isura. Abanebwe, abaryoha amafaranga, abanyamazimwe, abanebwe, abapagani mu mutima, abantu bavuga abandi n'abandi ubona gukora birwa muri icyo kintu. Ngiye mfite umuntu iyo duhuye buri gihe ambwira imubwana, ariko iminota 20 ufashe uvuga abantu ukuyemeke. Kandi ndamwihorera buri gihe, ariko nkareba ngasanga n'ubundi byo mukubitiye arongera akabivuga. Ubwo niko yitere. Uwo mugira sinanamuzi, kandi uko mubwiza ukuri mukozi w'Imana, njyewe gahunda z'abantu ntabwo zindeba. Abura kubukora ibitekerezo by'ubwenge ko bigira. Jewe iyo uje ukambwira iby'abandi buryo gira ngo mba nakumvise wapi. Urumva ro ugomba kwikuraho bano bantu abaryoha amafaranga, bakunda kwiyandarika, bakunda gukora amanyanga yose. Gerageza ukuntu ubigizayo kugira ngo ushobore ibikorwa byawe. Yego rata. Fata umwanya wo kwiruhukira. Aho turi kumwe. Ikindi kizatuma cya gatanu ushobora gutuma uyu mwaka kubera mwiza nkuko ushaka. Imvugo z'abantu kuri wowe ntuzaziha agaciro. Imvugo z'abantu kuri nge sinzaziha agaciro cyane. Ntufate umwanya ko hari ukuntu abantu bakuvuga kuko wabananiye, noneho bakuvuga ugafata umwanya wo kwitekereza waye kuki. Noneho wa mwanya wo gutekereza kuki bakuvuze niki, uzatangira gukora ufite ubwoba. Yego. Kandi ntubasubize. Ahubwo buri gihe ubikorana umwete utuje, ku buryo amagambo wumvise niba koko ibyo bakuvuza ari ukuri. Ushobora kuvuga ibintu by'ukuri ariko. Birashoboka. Tega mubwira ijambo atatuye gusoza. None se kugira ngo mu gihe cya Yosuwa barahakanye, baravuze bati by'ukuri koko twibonye nk'inzige. Aho batubona nk'inzige rwose, urumva ko bavuze ukuri. Atari kubiteka niba twishimira. Azatujyana mu gihugu tusanga harya imitsima. Bakubwiye ngo waragumiwe, nyine waragumiwe, barakubeshya. Se sibyo. Ufite imyaka 35. Yego. Bakubwira ngo wambuye umuntu, nyine waramwambuye. Uyobara nuko bakuvuze. Ubwo ushaka kuntu gukemura ibyo. Yego. Urumva neza. Buriya gihe nshima umuntu bavuga ibyo atakoze, ntibigukerereze. Mwongera ngashima no bavuga ibyo umuntu yakoze. Atari byiza. Nabyo bikosora ngo bamvuze ngo bandakaje gusa nzongera gusenga ngo bavuze ko nagumiwe. Waragumiwe. Haza tigiye bavuze. Hani ngo bavuze ngo nuka igikara, none se uhumura nyine unuka igikara nyine. Bandi bavuze ngo ariko ngo ufite amabuno ahengamye, ubwo nyine arahengamye nyine. None se urabihindura hiki? Ntibigusitaza. Byigutsitaza niba mfite iminwa minini yose nyibage. Ibyo bavuze no kuri. Akobara nabagata. Oya nta mafaranga ufite yo kujyayo giyewe. Ntuzansome noneho niba ari minini. Hari ibyo kwiva mu nzira. Yego. Please. Ndagira ngo nsoreze kuri iri jambo. Soza kandi uryumve. Yego.
ndabanza nkurure agenda yanjye nkavuge nkasoma hatagira satani nkora mu gutwi. Ntawe uzabona ugukunda nk'uko byifuza neza. No one can ever love you exactly what you want. So nta mpamvu yo gutabuka umutwe rero n'umugongo no kwishimisha ngo reka mbikore nkunde wiyerekana ubyina. No, nubikora gutyo bazabwira ko batumuye ivumbi babyinye mu cyondo. Nubyina mu ivumbi babwiye ngo bateye amazi. So nta muntu n'umwe Jerry uzagukunda nkuko byifuza. Yego. No one. Even memo reka dushikene ko ntagira nk'biturushyi memo n'ababyeyi batubyaye ntago badukunda mu rwego tubyifuzamo. Umuntu yakorera igikorwa gisanzwe. Yego. None se banga ubwisho ariko muri Nshuti muruzura. Uti wampaye ku mafaranga no kuri ngo nta mfite kandi konta abona ko bibyimbye. So nta muntu n'umwe bagukunda nkuko byifuza. Nkuko exact. No one can ever love you exactly what do you want. Hakuna mwenye atakupenda nkuko wifuza gukundwa. So rero 2026 n'umwaka warugomba kugiramo iki uruhare. Ntibizahindurwa no kuganya no kurira, ntibizahindurwa ku by chance, bizahindurwa kubera ko ufite determination. Yego. Umugisha n'Imana Amen. Kwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen.